Gumzarumu chenne. Tangero to my guest step. You're a comedy. Nashin's corridor is Mujakum here. Imber Jingle Jimmy. Never we have the misery. A second ever, the Hindawaja could get to her house since the hunger was a new fish. I'm going to go to the house.
Ndi makuru se meza. Meza. Urasa neza. Merci. Nawe ndabona nacyo naye. Biraho. Bazijisha. Okay. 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 Oya na kibazo mwitabye. Dufitanye utuntu tw'utubazo. Amabwira nze kumwitaba ariko ntacyo ndaba mvugisha. Utubazo? Yanjye ni n'ubu mwashwana. Oya muntu ukunda kumumbaza kandi. Oya, uyu nguyu ni umuntu. Ne twigeze kugira ibintu by'ibyago. Amafaranga ngo magana abiri. Kandi ku kazi byari ikibazo nyine kuyabona ariko Imana nyifashe nyine ndataha musobanurire wenda aranyumva uramwishyura ahoramo magana ariko nta kundi ndaza kumuvugisha ariko icyo numva kitaba ikibazo kitamwitaba nibyo bagamagara umwitabe natwe turaza ati turaza kuyamuha natwe ndagushimiye cyane. Ndabona wasinze nta kutagize. Wisindiye rwose. Ndabona urashaka kwica. Ndashaka kukwica se ubu urabona ungiye nakwica cyangwa ahubwo ubuzima nibwo bwakwishe we wararangiye. Sigaye utaha ungera mu macupa. Nta kindi ushoboye. Inywere rwose inywere. Ngaha nanjye ngurira ve. Ngurira inzoga nanjye ihenze njye utungutu ntabwo ntatunagiye ubu tutungahe nitwo tugusazije nyine urumva nyine nawe uri umuntu w'umukire uricaye uri kunywa nyine urumva bikaze biri hejuru cyane cyakoze naragowe n'igihe washatse ngo nako sinashatse uragiye uratorongeye umaze ibyumweru ntazi ndatorongeye se maze ibyumweru ntazi ngera abantu babona ngetso uragarutse utangiye kuza mbwira ibigambo ngera amacu ibigambo ubundi wabaga aho nabakubwira gusa ikintu kimwe kimbabaza ni ukuntu uri gusebya mu bantu b'inshuti zanjye abantu birirwa banseka ntabwo mberanye nawe nta n'ikintu wamarira nta n'inzoga ihenze wangurira usibye n'inzoga n'umwambaro ni ukwirirwa muri ibi nanjye nkajya mu nshuti zanjye zikansebya hejuru y'umuntu nkawe umuntu udafatika umuntu ntanaberanye nawe ubundi wabona ngemberanye nawe njye nta nubwo ngiye gutya ngiye kareka ndakaza simurakaza se njye mberanye na ntabwo mberanye nawe uzanabaze ntabwo reba uko umeze
Es ubundi nkubaze. Yeah, wow, give.